Ndakwifuriza gukomeza kumererwa neza cyane. Uyu munsi tukaba tugiye kugaruka ku makosa icumi ugomba kwirinda gukora mu buzima bwawe bwose. Dukora amakosa buri munsi, ariko hari ayo ugomba kwirinda, kubera yuko iyo utayirinze uba umeze nk'uri kwikururira urupfu. Abantu benshi bakunda kuvuga ngo destin, ngo umuntu ngo azapfa rwageze, ngo umunsi ngo nibiki. Ntabwo ndi bubyinjiremo, buri muntu wese afite imyemerere ye. Ariko ntumbwire yuko uyu munsi nujya kwiba hanyuma bakagutema, urimo ucukura inzu, hanyuma ngo umbwire ngo Imana yari yarambitse yuko uzapfa uri gucukura inzu, cyangwa se ngo umbwire ngo nutwara imodoka wasinze ugakora akisida mu muhanda, ya yindi y'ingusho uvuge ngo Imana yari yarambitse yuko uzapfa wasinze mu muhanda, cyangwa se ni byinshi ntekerezaho bikangora, byansaba yuko nyine tubiganira cyane kugira ngo ubiyumvishe. Ariko icyo nemera ni kimwe, nuko hari ibintu byinshi ushobora gukora ukirinda ibintu byakuganishaga ku rupfu. Hari ibintu byinshi ushobora gukora ukagira ukongera icyizere cyo kubaho kurusha wa wundi utabyitaho. Ariko nanone hari aho tugira tukuvuga ngo ubuse nk'uko yabyitayeho ngo ntagonzwe n'imodoka se? Yes, ugonzwe n'imodoka kandi wari warabyitayeho, ariko ushobora no kutabyitaho kugira ngo uzagongwa n'imodoka, ntugongwe nayo ukabona nyine ukomeje kubaho imyaka myinshi mu buzima bubi, kandi washoboraga kubaho mu buzima bwiza. Reka ibyo tubyihorere. Ntabwo aribyo nashakaga ko tuganiraho cyane uyu munsi. Uyu munsi ndashaka kukwereka amakosa udakwiye gukora mu buzima bwa buri munsi, cyane cyane ku bintu ufata nk'ibisanzwe, nyamara bidasanzwe ari ukwiye kugira ikintu bikoraho. Icya mbere ni ukwirengagiza ko ugona, cyangwa se ukabifata nk'ibisanzwe. Kugona kwa kundi nyine umuntu aba asinziriye hanyuma ugatangira kugona. Akenshi abagabo ni bo bagona, ariko hari n'abagore bagona. Kwirengagiza rero kugona cyangwa se ukabifata nk'ibisanzwe, kimwe cya kabiri cy'abantu baba bafite icyo kibazo. Kimwe cya kabiri cy'abantu baragona, ariko ugasanga bagona kuko bafite ikibazo cyitwa obstructive sleep apnea. Noneho rero ugasanga uko kugona birenze kuba ari ikibazo cyo kubangamira abakwegereye. Kuko usanga umuntu ugona ashobora kuvuga ati maybe niba nararushinze ndimo ndabangamira uwo twashakanye. Ariko hari igihe usanga kugona birenze icyo kibazo cyo kubangamira abakwegereye cyangwa se abo murarana, ahubwo wa muntu ugona hari igihe agira ikibazo cyo kuba yahagarika guhumeka mu gihe cy'amasegonda runaka, ndetse urumva nyine icyo gihe iyo uhagaritse guhumeka hari n'igihe bishobora kuviramo kubura umwuka, ugasanga nk'umuntu yasinziriye hanyuma arapfa, ukabireka uko byagenze kumbe yabuze umwuka kubera kugona. Ibyo rero nabyo bishobora kubaho ko wahera umwuka, kandi ngira ngo hari n'ababizi ko bijya bibaho ukumva waheza umwuka ugahita wongera ukamera nk'ukanguka kubera ko wari urimo kugona. Ntuzabyirengagize rero kuko nabyo bifitanye isano n'ibibazo by'umutima n'umuvuduko ukabije w'amaraso, hamwe n'icyo kibazo cya obstructive sleep apnea. Mu gihe ugona cyane bidasanzwe, uba ukwiriye kujya kwa muganga ukareba niba hari icyo bagufasha kugira ngo bigabanyuke, cyangwa se niba hari ikindi kibazo kibigutera, icyo kibazo akaba ari cyo bavura kurusha ko bavura kubona byo ubwabyo. Hanyuma icya kabiri makosa tugomba kwirinda gukora mu buzima ni ukwibwira ko udashobora kurwara umutima kubera ko ukiri muto. Iki kibazo abantu bakunda kugikekera ku bantu bakuze, grand-père, grand-mère n'abandi bantu bakuze nibo barwaye indwara z'umutima, ugasanga uracyari mu myaka ya za 30 ukumva yuko icyo kibazo kidashobora kukugeraho. Ariko usanga gikomeje gufata intera ndende mu kwibasira n'abakiri bato, ugasanga abantu bakiri mu myaka ya za 30 nabo bafashwa n'ibibazo by'umutima, ndetse n'abari munsi y'iyo myaka bigashoboka bataranayigezaho. Rero niba ufite ibintu bimeze nk'ibimenyetso byerekana ko ushobora kugira ikibazo cy'umutima, ntuzabyirengagize. Ikindi kandi niba ufite n'abantu muri famiye bagiye bagira icyo kibazo, uba ukwiriye kujya kwisuzumisha rimwe na rimwe kugira ngo urebe ko icyo kibazo wowe kitari kukwataka. Ikindi kandi ugakora siporo zitandukanye zituma umutima wawe uwurinda kutazigera uhura n'icyo kibazo, cyangwa se nibura kikazaza kera ukagenda ugisunika. Hanyuma ikintu cya gatatu utagomba gukora nk'ikosa mu buzima ni ukwanga kujya kwivuza ibibazo byo kunanirwa gutera akabariro.
ibibazo bikunda kubaho cyane ku bagabo, hanyuma bakagira isoni bikabatera isoni, ugasanga umeze nk'aho utagifite icyo usobanurira umugore wawe, nta n'ubwo ushaka kumubwira ko bisigaye byarakunaniye. Rimwe na rimwe mukaba umwana bipfa akagira ngo usigaye ujya mu bandi bagore, ariko ukananirwa kumubwira uti buriya ndishakisha, nkumva wapi, nkumva nta kantu kazamuka. Ntabwo ari ibintu biteye isoni rero, ntabwo ari ibintu ukwiye guhisha umugore wawe, ntabwo ari ibintu ukikwanga kujyana kwa muganga, kuko hari igihe biba bidaterwa no kuba udashoboye gusa, ahubwo bikaba byaterwa no kuba ufite stress, bigaterwa no kuba ufite ibibazo by'umutima, cyangwa se ibibazo by'umuvuduko w'amaraso, cyangwa se ibibazo by'amaraso agera mu myanya myibarukiro ari makeya, mu gitsina cyawe ari makeya, ku rugero rudahagije. Reka kwihagararaho rero ujye kwa muganga, kuko hari igihe ushobora gusanga ikintu gitera icyo kibazo kwa muganga bashobora kukivura. Hanyuma hakaza kunywa birengeje urugero. Kunywa birengeje urugero, indwara y'agahinda gakabije niyo ikunda kubitera. Indwara y'agahinda gakabije igatuma wiyakurira mu nzoga, ugasanga usigaye unywa bikabije. Ubundi ubusanzwe iyi ndwara y'agahinda gakabije ikunda gufata abagore, ugasanga abagabo ntabwo bumva yuko ari indwara nabo yabageraho, kujya kubyivuza bakumva ntabwo bibaho, ibyo ngibyo n'iby'abagore. Ibyo ngibyo rero iyo bigenze gutyo bituma wa mugabo wafashwe na ya ndwara y'agahinda gakabije ahita noneho ashaka gukemurira ikibazo mu biyobyabwenge, mu nzoga, agatangira kunywa inzoga nyinshi zikabije, ugasanga nibyo nyine bimubereye umuti. Icyo gihe rero niba unywa inzoga nyinshi zikabije cyane, witonde, hari igihe waba ubiterwa n'icyo kibazo, kandi icyo kibazo w'abaganga bazobereye indwara zo mu mutwe baba bashobora kugufasha kugikira. Hanyuma irindi kosa udakwiye gukora ni ukwihagarika kenshi ku munsi, ntubyiteho ukabifata nk'ibisanzwe. Ese wigeze ubundi ubigenzura, ujye ubitekerezaho ukibaza ngo naba nihagarika inshuro zingahe ku munsi? Niba utazizi, niba mbivuze ugahita wibaza ese ni zingahe, ni ebyiri, ni eshatu? Reka nguhe homework, ejo uzabare, ejo uzabare urebe inshuro ntihagarike ku munsi, ese uzihagarike ebyiri, ese uzihagarike eshatu. Of course inshuro ujya kwihagarika hari igihe ziterwa n'ibyo wanyweye, kuba wanyweye amazi menshi, kuba wanyweye ibindi binyobwa byinshi, ariko ntabwo bibuza yuko hari igihe ujya kwihagarika inshuro zirenze izikenewe. Wa muntu mwanyweye ibintu bimwe ukaba wakwihagarika inshuro nyinshi kurusha izo we ari bwihagarike. Rero ni byiza yuko wita ku nshuro ujya kwihagarika ku munsi, kubera ko iyo zibaye nyinshi cyane zikarenga inshuro umunani ku munsi, icyo gihe biba bitangiye kuba ibintu bidasanzwe, niyo waba wanyweye amazi angana ate. Nanone kandi iyo mu ijoro ubyutse inshuro zirenze ebyiri ujya kwihagarika, nabwo biba byabaye ikibazo. Icyo gihe uba ugomba kugira gute? Kugana kwa muganga, kuko niba uri umugabo hari igihe ushobora kuba ufite ikibazo nk'icy'indwara ya prostate, niba uri umugabo cyangwa uri umugore ushobora kuba ufite ikibazo cy'uruhago rw'inkari, ushobora kuba ufite kanseri runaka, ibyo ngibyo byose birashoboka. Hanyuma ikosa rya gatandatu ni ukwibanda ku kurya inyama n'ibirayi, amafiriti ni ibintu biryoha cyane, ariko ndumva abantu benshi ntabwo bakunda kuvuga ngo imboga n'imbuto, nubwo nkunda kuvuga ko akenshi mu muco nyarwanda usanga tutarya inyama nyinshi cyane zikabije, cyane cyane iyo ugiye muri ya resitora bakubwira ngo ufata kamwe gusa kamoso kangana gutya, ukumva ukavuga se ni ukurya inyama cyangwa ni ukurigata, ni ukuyihumuriza, ukumva ntuzibya aribyo. Yaba mu Rwanda mbona turi mu bantu batarya inyama nyinshi, ariko ahandi usanga mu mwanya w'ibishyimbo nyine uri bwarure izo nyama, umuntu nyine akazirya kandi hafi ya buri munsi. Kurya inyama nyinshi rero n'ayo mafiriti ntabwo ari byiza cyane, ubundi bakagombye kwibanda ku mboga n'imbuto kugira ngo urusheho kugira ubuzima bwiza, cyane cyane ko ibyo ngibyo, ibyo biryo birimo inyama nyinshi cyane, cyane cyane zitukura, usanga bizana ibibazo bya kanseri, kuziba kw'imitsi, uturi ku dutsi two mu bwonko n'ibindi bibazo bitandukanye. Niba urya inyama nyinshi rero byaba byiza utangiye kwiga kuzigabanya, cyangwa se wakomeza no kuzirya ariko ukibuka kuzivangira n'imboga zihagije n'imbuto zihagije. Hanyuma ikosa rya karindwi, ntuzakine n'urupfu. Ntuzakine n'urupfu umuntu wanjye, ntuzakine n'urupfu. Aho abantu benshi usanga bakunda kugerageza kunywa inzoga nyinshi, kumva urifuza kumva ko gusinda bimera, ntukamenye yuko inzoga zica, ukumva urashaka gufata ibiyobyabwenge nyine ngo ujye muri ya mutu bajye bavuga, ukibagirwa yuko ibiyobyabwenge byica. Urashaka gutwara imodoka wihuta cyane kugira ngo ugaragare nk'umuntu uzi gutwara cyane ku muvuduko mwinshi cyane uryoshye, nk'umuntu w'umujene. Ibyo ngibyo ni ibintu byose bisa naho bishimisha, ndetse n'andi masiporo arimo risike nyinshi,
mu bihugu byateye imbere ayo masiporo arimo risk barayakora, ariko at least ugasanga bafite n'uburyo birinda kugira ngo bataza kugira ibibazo bikomeye. Ariko mu bihugu byacu bikiri mu nzira y'amajyambere, ugasanga hari igihe tugerageza kubigana ariko ukajya kubigana nta gipimo, nta bikoresho ufite bihagije bizakurinda. Bishobora rero kugaragara nk'ibintu bishimishije, ariko ingaruka byateza usanga ziba ziremereye kurusha bya byishimo byari kuguha. Abagabo rero nibo bakunda gukora ibintu nk'ibyo kurusha abagore, ariko ni ngombwa kujya gukora ikintu cyagira ingaruka ku mubiri ukabanza kugira gute gutekereza kabiri. Think twice, hanyuma ubone gukora ibintu bisa naho birimo kwihamagarira urupfu cyangwa se bimeze nko gukina n'urupfu. Ikosa rya munani ni ukwanga kujya gusuzumisha uko uhagaze mu gihe nta mubabare, bya bindi twita gukoresha check up. Nta hantu hababara na hano, ariko ukibagiza ko uba ubizi neza ko utangiye kubyibuha bikabije, ukavuga ufite umubyibuho ukabije, nabuze umwanya wo kujya gukora siporo, kugabanya ibiryo, ibiryo mu nda sindi bubiveho, ukaba uzi kunywa inzoga nyinshi, ukumva wakagombye kuzigabanya, ariko ukabura imbaraga zituma uzigabanya, ukaba ubizi yuko urya amafiriti n'inyama bikabije nk'uko nari maze kubivuga, uko ukwiriye kubigabanya. Hejuru y'ibyo byose ariko ukumva uracyameze neza, umeze neza, ufite ubuzima bwiza, nta hantu hakurya, nta hantu ubabara, nubwo bwose utwo tuntu tundi twose ubitekerezaho. Kuki udafata umwanya mu byo gukoresha check up? Kuki udafata umwanya ngo ujye kwa muganga bakurebere yuko ibintu byose bimeze neza? Kuko buryo iyo ugiyeyo hari igihe ushobora gutungurwa basanze hari ikintu cy'ikirwara cyari gitangiye kugufata, hari n'ikintu cy'igikanseri cyari gitangiye kuzamuka, hari n'ikintu bashobora guhita batangirira hafi bakakuvura bigakunda. Kandi igihe wari kuzajya kwivuza ari uko wamaze kumenya ko ukirwaye, kuko uri kumva ibimenyetso runaka, kitari guhita gikira vuba cyangwa byagutwara amafaranga menshi kugira ngo gikire, cyangwa se cyaguhitana kubera ko kukivura biba bitagishoboka. Hanyuma icya cyenda ni ukutita ku buzima bw'amenyo, ibintu usanga abagore aribo bakunda kubyitaho kurusha abagabo. Ariko amenyo ni ikintu uba ukwiriye kujyana kwa muganga niyo haba hatakurya. Aho usanga abagabo bajya kwa muganga ari uko atangiye kurara yageretse iryinyo ku rindi, kuko riri kumurya umusonga urakabije. Ntabwo ari ngombwa gutegereza uwo musonga, uba ushobora kujya kwisuzumisha nibura nka rimwe mu mwaka, muganga akakurebera yuko bimeze neza. Nta mpamvu rero yo kubitinya, kuko ushobora gushiduka ugeze igihe bagomba kugukura amenyo ugasanga utangiye kuzana ibihanga. Ntuze kumbaza uko igihanga cyanjye cyaje, ntabwo nagize uburangare hari story behind, ariko ntabwo ngo yikubwire wihangane. Hanyuma ku bafite uruhu rwera cyangwa se ibibazo by'uruhu n'ubumuga bw'uruhu, ntabwo tukivuga ngo ni banyamweru, ariko ni banyamweru nibo dusigaye tuvuga mu Kinyarwanda ko ari abafite ubumuga bw'uruhu. Abangaba nabo hari igihe basiba kwisiga amavuta arinda ubukana bw'izuba, ugasanga utangiye kwangiza uruhu rwawe, kandi kwangiza uruhu rwawe bishobora kuba byaza kuviramo kanseri mu gihe kiri imbere, nyamara aya mavuta bashoboraga kwegura amafaranga makeya. Ibyo rero ni bimwe mu bintu ushobora gukora nk'ikosa mu buzima bwawe, bikaba byakuviramo kwikururira urupfu ruzana hafi, cyangwa se kubaho mu buzima burimo ibibazo byinshi by'uburwayi, kandi hari igihe washoboraga kubyirinda bigashoboka. Ibuka ko ubuzima bwinshi burimo uburwayi buhita bubishyira urukundo, kuba uri mu rukundo n'umuntu kubera ko ahora akurwaje, kuba washakanye n'umuntu kubera ko gusa ahora arwaragurika, nabyo ntabwo ari ibintu biba biryoshye cyane. Ntabwo bibuza yuko hari abantu badafite ayo mahitamo, batabishatse, bagira ibyo bibazo bitandukanye, ariko ntabwo bimejeje ko n'ibyo bibazo nyine biba ari ibibazo. Rero kujya muri ibyo bibazo wabyikururiye. Ni byiza rero kwirinda gukora ayo makosa yo mu buzima bwa buri munsi, tugahinduka abantu bajijutse, natwe tugahinduka abantu batera imbere, tugahinduka abantu batekereza ku buzima bwabo, bazi kwirinda utuntu twose, kandi bazi no kujya kwa muganga vuba vuba. Ndagushimiye cyane ko umaze kugira ibihe byiza cyane. Niba ushaka kugira umuntu usangiza iyi video kugira ngo nawe yirinde aya makosa, w'inshuti yawe, umuntu uhangayikira, reka nkubwire ngo bikore, kandi merci beaucoup.